Guys, rero nk'uko twabyiyemeje tugomba gusa neza kandi ku mafaranga yacu makeya. Guhaye ikaze rero wowe ufunguye video zanjye bwa mbere, niba uri mushyashya hano njye nitwa Kisa Edouce, nkaba nguhaye ikaze mu muryango mugari w'abantu bashaka gusa neza, kwiga ndetse no kubona amafaranga. Guys, nguhaye ikaze rero uyumvemo ikaze, nkaba nkushishikariza gukora subscribe warangiza ukakanda kuri ako kazogera kugira ngo igihe cyose na upload the video uzajye ubona aka notification. Ikindi ndashimira nawe udahwema kukishyigikira uko bwije n'uko bukeye, ukanda kuri like, sharinga video zanjye, uma comment. Muri rusange rero mwese mbasaba umugisha ku Mana. Guys, rero we mushyashya, dore ibintu uzasanga hano kuri Kisaye Dosiye. Uzahigira kwambara neza bijyanye n'imiterere yawe, uzahigira ubuzima, ese ni gute twarushaho kugira ubuzima bwiza kandi buzira umuze. Ikindi uzahigira ubwiza, ese ni gute twarushaho kuba beza kandi franga yacu makeya. Guys, rero nibyo ngibyo uzahigira, cyane cyane twibanda mu maso. Ese ni iki tugomba gusiga mu maso yacu kugira ngo turusheho gusa neza, ni iki tutagomba kuhasiga? Ibyo rero byose nibyo uzigira kuri Kisa Edouce, kandi icyo musaba ni uko utazigera ukuna amaso yawe hano kuri Kisa Edouce, kuko wazi igihe umva we mushyashya. Niwe ndi kubwira wazi igihe pe, wazi igihe. Icyo musaba ni uko utazakura amaso yawe hano kuri Kisa Edouce, nanjye icyo ngusezeranyije ni uko nazigera ngo tengwa n'umunsi n'umwe. Guys, rero uyu munsi mbere yuko dutangira video yacu, we mushyashya, ndagira ngo mubwire ngo ncuruza imyenda myiza y'abakobwa, mbese n'igitsina gore muri rusange. Ncuruza ibintu byiza, waba wambara ikanzu ndende, waba wambara ikanzu ngufi, waba wambara ijipo ndende, waba wambara ijipo ngufi, amapantaro, amaboyfriend, amajinisi, byose ndabifite. Nimba utararebye video nakoze y'ibintu ncuruza, wagenda ukayireba, ndabizi ko warushaho gusobanukirwa cyane. Guys, rero uri mu mujyi muri Tropical Plaza, ugeze imbere ya Tedemiri wampamagara. Abantu benshi bakunda kumbwira ngo twibagiwe ahantu ukorera, twibagiwe ahantu ukorera. Uhamagara iyo nimero ugeze kuri Tedemiri cyangwa ugeze kuri City Tower, mpita nkuyobora neza ukatungeraho, ubundi nkaza nkakwambika ukaberwa bijyanye na taye yawe. Rero ndumva aho ariho nkorera, niba uri mushyashya rero ndakurangiye. Ikindi kintu nkora, wa posting imyenda buri munsi era saa moya za mu gitondo mba postinze. Rero ushobora kuvuga ati uyu munsi ushobora kuvuga ati savinga nimero yanjye, ushobora kunyandikira kuri iyo nimero ukamwa ati savinga nimero yanjye kugira ngo njye mbona status zawe. Maje gushimira abantu bose bamaje kungurira imyenda, baba ba mu ntara, baba bo hanze. Mwese Imana ibamere umugisha kandi irusheho kubaha amafaranga. Uyu munsi rero nk'uko twatangiye tuvuga muri video yacu, tugiye kurebera hamwe ibintu bituma turushaho gusa neza nk'uko nabibabwiye kandi bigura amafaranga makeya. Hari umuntu uvuga ngo shawa jeri irahenda, ngo hari za 25, hari za 30, hari za 45, n'iya 70 baho. Ariko njyewe naravuze ati wow, kubera icyo abantu banjye bajya guhendwa, kandi nzi ko hari iyo bagura amafaranga makeya ninye yababwira muraseka, kandi bagasa neza bakanarusha na babandi bakoresha shawajeri ya 30 kuzamura. Rero shawajeri ku bantu batabizi ni isabune y'amazi bakoresha muri dushe. Iyo sabune akenshi iza iri mu gicupa, ku buryo usuka ku cyogesho warangiza ukoga ukarushaho gusa neza. Ariko shawajeri zose ntabwo ariko zikesha. Ngiye icyo nabazaniye, mbazaniye shawajeri nziza ituma ugira uruhu rwiza, utuma ugira uruhu rworoshye, kandi ku mafaranga yangaye ibihumbi 2400. Ibihumbi 2400 ugasa neza ugacya, buri muntu wese akajya kubaza wisiga iki wisiga iki, kayibaze urakeye utaranashyiraho n'amavuta, uroze utarashyiraho amavuta, umuntu agatangira akakubwira ati wisiga iki wisiga iki wisiga. Guys, rero iyo shawajeri nababwiraga ni iyi ngiyi ya Rivoli, yitwa Rivoli, ni isabune yayo ya Rivoli. Iyi sabune nta kuyoga mu maso, njyewe nyikoresha ku mubiri. Noneho ikintu gufasha, igufasha gusa neza pe, gufasha gusa neza. Nimba uri igikara ukaba igikara kimyoye,
nimba uri inzobe ukamenya inzobe nziza, nimba uri imibiri yombi ukagira imibiri yombi myiza. Rero isabune ku muntu uwo ari we wese uzi ko afite umubiri ukanyaraye, ku muntu uwo ari we wese azi ko ufite uruhu rukomeye, isabune nayikurangira. Ni nziza, ni nziza, ni nziza. Ni iyo koga ku mubiri, ntago ari iyo koga mu maso. Guys, ni iyo koga ku mubiri, ntago ari iyo koga mu maso. Isabune ni nziza. Gusa iyi ngiyi ngiye kinini igicupa cya kabiri. Kandi murabizi ko byibuza kugira ngo umuntu ajye gukoresha ikintu cya bwa kabiri, uguze ikintu cya bwa mbere ubwaka. Iyo ubonye gishize ukajya kugura icya, iyo ubonye gishize ukajya kugura nanone icyo kintu, ndabizi ko kiba cyaragufashije cyane. Rero njyewe iki ni igicupa cya kabiri. Nyoganana isabune tuyoga turi babiri, njyewe n'umugabo wanjye. Ariko ni nziza, ni nziza, ni nziza, ni nziza. Noneho nkoresha iyi sabune nkakoresha na noza yayo, nkoresha likide nkakoresha n'iyayo. Ikintu nkora kugira ngo idashira vuba ariko ntabwo ishira vuba. None se isabune tumaze koga ibyumweru bibiri, turi abantu babiri, durahana igeze gusira leta pe. Uri umwe byibuze wayimarana nk'amezi ane, uri umwe. Mbere y'amezi yo kubara amezi ane ndaje nkubwira amafaranga igura urahita wumenwa. Noneho ndabanza ngasiga ku cyogesha iyi ngiyi, oya sorry, nitera amazi, namara kwitera amazi nkisiga isabune iyi ngiyi mo gake. Noneho nkafata icyogesho cyanjye, sorry, nkafata icyogesho cyanjye nkasuka yisha wa jeri, nkoga umubiri wose. Irareta niyo uri kuyoga uba wumva aribo. Ikindi igira impumuro nziza, ituma uhumura niyo utakisiga parufe pe, gahumura neza cyane. Noneho ishawa jeri ya rivori irimo amoko, nabonye irimo amoko atatu. Ubwo ayo moko atatu aba akozwe mu bintu bigiye bitandukanye, ariko njyewe nashakaga ikozwe mu gikakarubamba. Hari izindi zikozwe mu zindi mbuto, ariko njyewe nahisemo yo gukoresha igikakarubamba. Igikakarubamba njyewe kuri njyewe kinkorera umuti pe, kinkorera umuti. Noneho rero ukuntu nyikoresha, ndabanza nyine nkisiga umubiri wose iyi ngiyi ku cyogesho ngiye koga, nkashyiraho iyi shawa jeri. Ni nziza pe, ni nziza, ni nziza. Umuntu nabimubwiye, umuntu uzi ko ufite uruhu rukomeye, umuntu uzi ko ufite, noneho hari abantu bagira iminkanyari ku ruhu, iminkanyari ugasanga afite umunkanyari mumbabarire, munkanyari, umunkanyari hano ku kuboko. Iminkanyari nyine ukabona nkuru, hari ukuntu umuntu agira uruhu ukabona rwagiye rwipfundikamo utuntu twinshi. Rero iyi sabune yari kumara, iyi sabune ya rivori niyi. Ubwo njyewe impamvu naguze iyi ngiyi ni ukugira ngo iyidashira vuba, kubera ko iyi iba yazanye urufuro, nkongeraho urufuro rw'iyi ngiyi. Rero nayikuri komanda, ni nziza, ni nziza, ni nziza. Mbaza ngo igura amafaranga angahe? Igura amafaranga ibihumbi, iyi ngiyi igura amafaranga 2400 muri Simba no mu Bashinwa yabagamo, ariko ngezeyo nsanga yikozwe mu gikakarubamba nayihari. Aka kako kagura 900, ubwo urumva ko ari 3300. Ubwo wakabije ni 3500, ukagenduka ugasa neza ku mafaranga yawe 2000 nokore ku mafaranga yawe 3500. Noneho hari umuntu uvuga ati shawaje basubirangira shawaje rirakora ngari ya mafaranga 2400. Guys, nje yankoreye umuti pe, yankoreye umuti cyane cyane hano ku maboko na hano ku maguru no ku matako. Yankoreye umuti, mba numva mfite uruhu ruri smooth, mba numva mfite uruhu rukeye. Noneho ruracya ugatangira kuzanamo agashokora mukuntu, kandi baze n'isabune. Ngaho ibaze rero ku isabune, umaje kwisiga isabune guhura uruhu rumeze gutyo, ukisigana ya mavuta yacu dushyiramo kaka oyiri cyangwa agaserumu, uba wumva ko usa neza. Tugomba gusa neza kandi ku mafaranga yacu makeya tudahenzwe pe, kuko igihe twahendewe twirutse mu bintu byinshi cyarahagije, kirahagije. Rero isabune ni nziza, nayikurekomanda. Ushobora kudakunda igikakarubamba ugakunda ibindi bintu, nababwiye ko ari amoko atatu, ukakunda izindi sabune zayo, ariko ni nziza. Nayiguze rero muri Simba
bibiri magana ane karangagura magana cyenda gusa no muri tedemini zibamo nuko iriya iri isakuriya igikakarubamba itaririmo gaze aba nk'abantu batuye i Kigali mujye mukunda gutembera muri ano mashop muri ano ma supermarket haba harimo amasabune meza haba harimo utuntu tw'ubwenge kandi twa make kandi twebwe mu mitwe yacu tuzi ko muri supermarket ari ahantu hahira abakire ari ahantu hahira abantu bifashije why not kuba kiri wowe utakinjiramo ngo ubaze urebe utembere murebemo ibintu bibamo kwa kundi twitinya kwacu ntabwo ari byiza the trying ibintu byose nibyo bintu bituma umenya ikintu nange mu kubera ukuntu mu Bashinwa habamo ibintu byiza bya makeya umva sinjya nara nagezemo hari njye baba batanze ama promotion nk'ama urugero bagatanga promotion z'amavuta n'amadolarenti yo gutera mu kwaha kuri abantu basa n'ibyunzwe bakakubwira ati nungura kimwe baraguha ikindi cya kabiri kandi si uko biba bigiye kurangira ahubwo ngira ngo ni ukugira ngo bishire muri stock bazanemo ibindi unasabane rero ni nziza muyishake nk'abantu batuye mu ntara umuntu wawe uzi Kigali wamuyimutuma pe muri Simba ni ahantu horoshye muri tedemini ni ahantu horoshye umuntu uwo ari wese yakinjira nta muntu n'umwe babuze ushobora kwinjiramo ntugure itsoke ni ibintu byawe ushobora kwinjiramo ukagura nabyo ni ibyawe rero umugura ino sabune ni nziza cyane nifuzaga rero ko tuganira kuri ino sabune murabizi ko buri munsi mba nshaka kubabwira ibintu byiza nanjye nagerageje kandi ndakeka ko bizabagira akamaro umuntu uzayigura ndabizi ko izamugirira akamaro pe azanshimira nyuma ntabwo ari ubu ngubu mvuze ngo nzajya mbashakira ibintu ngo oya narabitangiye kandi narabyiyemeje ngomba no kubikora rero guys icyo mbasaba ni ukomeza gusharinga video zanjye murayakarayikinga nimba urebye video yanjye ukagenda udakanze kuri like rwose umemukiye kandi mamubwiye ibintu by'ubwenge dufashanye rero nimba urebye video yanjye kanda kuri like ume comment ntabwo ari ibintu bigoye ni uko ngati sheri ndagukunda wambaye neza urasa neza ukama agatima washaka ukamana akabizinacyo bitwaye guys munyereke urukundo nanjye kuko ndabakunda pe ndabakunda iyo nta prodinze video barumva nababaye nanjye nishaka ko nshoboye kose kujya ngo na prodinge video ibintu birusheho kugenda neza rero ndabakunda umuntu ushaka imyenda ntarasoza neza umuntu ushaka imyenda yanyandikira kuri iyo nimero nkorera muri Tropical Plaza iri imbere ya Tedemiri iyo uhagaze kuri Tedemiri hakurya ubona iyo nyubako yitwa Tropical Plaza ushobora kutinjiramo ngo uhamenye ariko ushobora kumpamagara ugeze imbere ya Tedemiri cyangwa imbere ya City Tower ukambwira Eduse bite ngeze Tedemiri cyangwa ndi City Tower nkabona kukuyobora ncuruza imyenda myiza ndabizi ko abantu banganye bose nabambitse neza kandi baranshimira rero ndabakunda mukomeze mu ikindi nabasaba mugende kuri Instagram yanjye mu following abamaha mukiraho amafoto meza ayo ntabashije gupostinga mumenya ntakikunda gupostinga no kuri WhatsApp ni postingira kuri Instagram rero uramutse ushaka kunkurikira kuri Instagram ni kisa Eduse TikTok nawe ni kisa Eduse ndabakunda cyane rero mureke tuzabane muri video itaha ndabakunda bye.